umuntu afite ifaranga bafite ifaranga ntabwo wakiri guhangana ahubwo wowe yemibare uzi yugiye gutyo ahubwo nubwo ufatwa nabi ushaka kujya ku mupaka ugahita ucakirwa bibana pingu panda gare batsindaje kandi bagenda baguhagazeho nta uko rumeze usi umukozi yakubwiye ko mwana yabuze gute guko okay umukozi nawe yabuze burya bimbwiramo nawe ntazi uko byagenze mama Jona kozi nawe ntiyarahari kwaraje asanga yagiye kandi n'umwana nawe se kibi we waramemukiye imisi nari mazuzaho narinde ariko nari bimo izo nzego z'umutekano kuki utazimenyesheje mbere po kuki utazimenyesheje mbere ugiye kuzimenyesha kuko nta gusaba Florence mu rugo ndagusabye ngo ugarure Florence mu rugo kugira ngo menye umwana wanjye please niba utarigeze no kugira neza ugere neza uyu munsi Mama Jona waramfashije ndabise. Gobe hafi yanjye. Uyu munsi yanyu kwageze kunyishyura ko. Tutabikora yanjye ubikorera Jona. Niyo sikoko. Jenga lo furasa mu Sanjo namwirukanye kandi kuko ni ngombwa kugira ngo umugore mufashe nakushye Seko mbona wiyumvira gusa kacyumbwira urahura damaraye eh Ngira ibintu ni bibiri. Paul arapfa cyangwa se ndasubira mu rwanjye. Bitari ibyo umwana wawe ajya abandi bajya. Abonde tiporo watewe n'uwe mudayimoni. Atewe n'uwe mudayimoni umfa. Florence ko agira ngo nta mutima ukigira neza neza. Uzi ko kuvuga gutwara ubuzima bw'umuntu nta kintu bikubwiye. Umfa Florence wari uzi wa mbere yarahindutse cyane. Umva ubungu ntabwo nanjye ntabwo nzi narahindutse kandi ikindi ndagira kumenyesha ubu ngubu nkunda ubuzima bwanjye kuruta umva ikindi cyose kibaho undi se wigeze gukunda iki kitari ubuzima bwawe okay niyo mpamvu rero ubu ngubu nta mahitamo ufite aho kugira ngewe mfe cyangwa ngire ukundi kumpangayika ibintu ni bibiri rero ukuntu winginga Paul nsubire mu rugo cyangwa se apfe bitari ibyo umwana wawe nyine urabyumva nawe Girira vuba ako fro ukunze nje urabona nakora amaraso y'umuntu urabona nabasha kwica Paul n'imana zabindi ndi fro amasezerano ariko iki amasezerano ariko n'imana ari kuvuga ntagarura wawe fro ubujobana ntagara amaraso yawe ntago mubirenye nawe ako fro mbwiza uko ibyo ngirana ibyo bibinyisha nabizi wambwije ukuri umwana wanjye ari he mwana wawe washaka kumenya uko ameze Nanjye manzo mbwire ngo icyekezo cyanjye kirabikihe. Paul murangiza. Ese ndasura mu manzo mbwire cyo kumbaza umwana wawe n'abazite. Ameze gutesereka mubwire Fro. Waje tugaturana mwana wa mama. Ukangarurira umwana wanje. Paul ukamwihorera na de ukamwihorera. Ugasubira n'ubuzima busanzwe Fro. Niki kikuri kugusaza kuko. Ubu nta mahitamo mfite. Ari de ubwe. Ubu ntabwo bimeze neza. Ari Paul nawe nuko Bisuredi ni wowe ubu ngubu nsigariyeho. Rero ndagira ngo umbwire ibintu. Umbona ikindi kintu cyaka kongeye kuvuga nawe ubu ngubu. Nakubwiye ngo ubundi icyo ubundi ubuzima bwanjye kugira umurere ibi byose ikibi nagukoreye n'iki. Ko nagerageje ngo ibintu byose bigende neza. Nakuvurira umugabo agakira. Nkabikora byose kugira ngo arore ubwo bwiza. Nitwara neza ko wenda n'icyo nyene ntabyo warontumye. Ineza yanjye nirimo kunkorera ibi byose. Rero ibyo byose ntabwo nkeneye kubyumva muri aya masaha urumva neza ibintu nshaka ni bibiri sibyo nta nibyo kwiba ndi ukwinginga ndi kongera kunegosia nawe urumva ibyo twasezeranye urabizi ngira ibintu bibiri byonyine Fro mbabarira ntagire ikintu ntwarira umwana namaze kukubona n'imvugo yawe niyo umwicanye ibi mbabarira mbabazi ngira vuba Nakubwiye ko nakindi kintu kintu ndakomeza ninginge Paul akugarurira mu rugo ibyo ndakomeza mwinginge n'ejo naye mubwiye Paul akeshi yajyaga nyumva n'ubundi ndakomeza mwinginge icyo nkwinginze furumbabarira ndindira umwana ese mukumwigemera ko niba nanagukoreye nibibi ninge nabikoze jona nta kintu yagukoreye ndindira umwana fro kandi ndagira nkubwire uri ndo umuntu wawe hazagira gusa na rimwe ukora gatoya kagucika ukagira akantu uvuga umva nakubwiye ngo narahindutse n'uri wawe ndi wundi urabyumva neza bitarenze ryaritse ahubwo kunashaka ngo ngenge ku ryari none sikubwiye ngo ndamutegeka uko nizije ko ndamutegeka ndagana muzengo rero ibyo twagoye birakunaniye ahubwo nakubwiye muzaho uvuye ntuzi ko bimeze cunga sana wowe nyuma y'amasaha abiri ngaruka mu igisubizo kizima bitari ibyo urabona ibyo ngukorera urumva kanigendere nibi uje gukora cyane uje gukora cyane ako se wagiye wumva ntago nakwirukanye waranyirukanye ndabyumva none se uje gukora cyane nyine bikawumva ikiza aho ya ntago nta kintu nshaka kumva cyawe soka genda ndavuze ngo soka ariko kamukirete mbabare ako sunshaka iki wamaye amahoro ariko uziko uri kugira hari ngo ibibazo turimo bo ntago byakugira hingaruka soka reka dufatanye dushyire hamwe diho winyirukana gutyo soka ngiye kugenda n'ubundi nta kibazo nuko nanyuza none se kutagenda urambwira waranuzanga uvuye he uvuye he subundi uraheshye urasa kuwamenya nushaka kunega amatwi sibyo umva reka twumvikane fura nje ntabwo nshaka kunkurura ibibazo hano nje nakubwiye ko ntabana gusa ubundi uziko nonyirukana ariko ibibazo bitazakugeraho ntwibeshye ko ibintu byose amafutuze twakoze ari nje ngenyine yakurikirana never nawe nshaka hi wamaye amakuru wamaye amakuru ibi byose ubundi si wowe wabiteye nabi njewe ahubwo yabaye bose umva impamvu njewe nashaka no kukubona mu maso narakubwiye ngo twice Paul urabyanga ndakubwira twice Betty urabyanga ngera naho kwica mu majoana waje kubyemera nyuma ariko ibi byose ni wowe wabiteye none urazubungira hanga genda genda ntabwo akusiwa kwitonze ko ndibugende ntabwo mpunze ahubwo ndi kugira gutukanira wowe uri kwibwira ko nungirukana nkagenda ibibazo bitazagarukaho niyo babikurikirana umva ndagira nkumenyeshe ko byangiraho ingaruka nawe kandi zikakugiraho ingaruka aho gushaka watoza tukarebera hamwe ikintu umwanzuro twafata tukareba ibibazo ubu nibwo ugize ubwenge bwo kumenya gufata umwanzuro reka ibibazo twabitangiranye ahubwo reka dushire hamwe turebe ko twabisohokamo neza noneho wagize ubwenge ubu wagize ubwenge nese uri kwibwira ko ningenda wowe bitazakugiraho ingaruka umva mbabare niyo mpamvu rero uri gushaka ngende je sinshaka no kukumva wizana ha magambo soka okay genda winzana ha magambo yawe soka ibi byose niwe biteye nkafata icyemezo ukagira tukamvukuruza urumva kuvuguruza okay nakizo usengiye kugenda pe gusa nagira nkumenyeshe ko ibibazo byose byabaho ni wibeshye ko uwo bitazakugira ingaruka twese bizatujya ingaruka nagira nkubwire urebe ko twashira hamwe turi ko twavivamo twembe niba utabigemeye nta kibazo kandi ikindi kandi hari ahantu hanjye narifite ko nabonaga ibintu byanze naringiye kugurisha rero nagiraga nawe tubiganira ndivuga ko ari nama wangira none rero ndabona ibintu byose uko ugikuraho wumva ko uwo nta kibazo byakugeraho kandi ntabwo byashoboka ni biki se wari ugiye kugurisha hari ahantu rifite agasambu kahanjye kujya kugurisha none se bari kugwangahe se shaba barimo kumva ariko ngira ngo nta amafaranga mwese bafite ngo kandi nta hantu ubona wenda ashaka ni hanini se ni hanini ihagura nka miliyoni 15 ariko bari kumenya 16 kandi ndumva kagenda ni hese ni muri no mugeze 가지 나우탐 강가리 코샤 와라나 와람바바지 투지 투지 슈쿠지 와람바바지 누구테 우무가바 파티체 메스 우무고라 카무프크루스 샤나 하와 코즈나 나탐 자메한 담쿠리야 담가리 코 우무바레 카무게 네스 노쿠리 쿠레 콘사림 바바스 와라메 우지마 고인지 무이로 구사임 바바자 고구테 네. 오늘 로스 마이 카리보. 오늘 샤카리차. 너스 니치기 투냐 나오면 그 담보 구사는 길에 두사만 임바바지 셉죠. 네 와리 쿠라반자 군사 임바바지. 하니만 안쟁 군사 임바바지. 젠다 코기리 차투냐 무르칸. 원 기차 투냐 무르칸. 그건 젠다 임바바지나 노. 오야 나 이거 칸라 상간 우라 상가 나 우리. 우리 비스는 무슨 또 고사이 비나 미미칸 비어서 둘이 뭐 하고. 괜찮은데 나고 콤보에 맞아. Serivenda numva ko hari ikintu ugiye kumbwira cyatumye nyirukana byi. Umva rero. Mbashari tugomba kugira ute gusaba imbabazi. Ariko ntacyo manzi umbwira ikintu cyatumye umugabo. Umugabo n'ubundi ni bubanza, sibyo? Ngewe ndagusaba imbabazi nakwirukanye nabi. Mfungiye nagize ngo no kwikinira amazi. Oya. Mfite umujinya uzi ikintu cyatumye nkwirukana shiri burya igihuza nari ndi gutekereza ukuntu nagiye mpanga imipango yanjye yose ikicwa nawe kandi twari twarabanzaga twabiganiraho ndabase kuki shiri ariho bakagombye kumfasha noneho n'ikindi cyatumye nkwirukana niba ukuntu nabaye mayibobo nabaye imbwa nakisohoka muri ghetto ibaze noneho n'ikindi uziko nakumeshye ubu tuvugana usikomeruka kurya ejo ndakumva bambe nicyo gihe nari mfite umujinya marangi kwanza n'ikindi ukimara no kukwirukana nanjye nabitekerejeho ndavuga ni ariko ibintu maze nayasohotse ngeze ku gipango nsanga wagiye ndi sevre kokose ubu nguyu impamvu nari nkwirukanye urumva nari nakikaga ko ushobora kubutangiye kungambanira kuko nakuntu nanakwirukanye kuri ya ngongera ugaruke na wundi shaka wowe asereka mubaze none saw ahubwo nawe nsaba imbabazi ndi kwibaza abasedeho asikurira ibintu bitamugire ingaruka mba ko ibintu byose yazabyifanamo wenyine nawe nsaba imbabazi basana iki cyatunyurukana naho wundi yose nibyo byari byakubabaje bafite umushyira w'inzara nta kimwe bishobora gupfa gutuma nkwirukana usibye inzara okay ahubwo se mbwira none se iyo sambu washize ku isoko ntibizatinda oya nushaka kuyigura umugabo turi gupfa miliyoni njye numva nshaka 15 miliyoni wa miliyoni wayi ntabwo miliyoni amafaranga menshi yireke amuhe 10 ibibazo maze hari akwirenga 20 nacyo 10 nyine nazo ni nyinshi tuzazikoresha ukoze oya arayafite araza kuyama yewe nuko ari kubona ko mfite ibibazo nyine urumva navuye ahangaha na stress za wanesheje ndi kwibaza ibyo wakoze niba wabitekerejeho neza uziko turamutse tubonye ari amafaranga ashobora kudufasha mu kuba twakongera tukagaruka muri company kandi nicyo dushaka tukakibona icyo tubura na amafaranga jewe nanabonye bose mwanyanditse mwanyu ko twagire cyo nabona ubundi nicuruze birangiye ahubwo buretse nkubwire ndaje madame ni karibu niba mahana yarashize niko ndabona witonze cyane noneho sinzi niki kijya mbere ngikumva tuzikese ariko nkorana akazi kandi twaganira gute ariko kamije koyamo nta kibazo gusa rero habe neza rwose ugerega ngo ahantu hari abantu ntihabura utuntu nyine tugenda tunyuramo abantu bagashwana hato hato utuntu tudafatika ndabizi ko hagati yanjye nawe hagiye habaho kutumvikana neza wenda rimwe na rimwe nkakubwira nabi ariko rimwe ukabirengaho ukaza ukangira inama urebye njye nawe nta kibazo cyari gihari cyane ni bya bindi nyine ngo amasafuriya ari kumwe nabura ko udasakuza nubwo arebye nawe safuriya ninde oya ni urugero nari nguhaye kuko hari ibyo ngibyo gusa twaba twarabayeyo rero nagutindiye pe cyanjye nzakanagira ngo ariko ibintu byicwa no kutaganira cyangwa tuganire haryo ubundi ahangaha uhembwa angahe sorry ntabwo namenye icyo nshaka kuko muje muri audit nawe oya na audit kuko icyanditse rwose ayihembwa atari wanga ndanayahaze ntabwo naba ntayahaze sibyo wabazaga byose ya ndabizi ariko ikibazo nyamukuru ni ikihe ya ikibazo rero gihari habine no kuri pe no guhagiye hajyaho utwo tubazo twose twa hato na hato ariko urimo umukozi urimo umukozi rwose ndakwemera pe urimo umukozi urashoboye kandi buriza ubwenge cyane rero hari kampani mfite mba twafunguye nayikora ibintu nk'ibi ngibi rero gutera ukuntu nzi ukuntu uri umuhanga kandi mbona hari icyo badufasha narinjye nkwegereye ngusaba ngo ntabwo byashoboka ukaza byibuze ukadufasha ho gatoya kubishira ku murongo kumva twiwe nibo tugitangira kugira ngo n'ubunaribonye bwawe ufite nabonye ubuzo ubwenge ubidufashemo turyo ko twabishira ku murongo nagusaba biraba byashoboka ukaza rwose ukadufasha muri kampani yacu ikibazo nuko bitari ku murongo murashaka ko mbishyira ku murongo binabaye byiza ukatwemera rwose tugakorana nukuri burya turaziranye tugakorana bute ukaba umukozi wacu muri kampani yacu reka bene ibintu byabaye byararangiye turaziranye twese hanyuma se madame karama korana namwe sava ariko urabizi neza ko mfite akazi sinzi uburyo namanaginga utuzi tubiri ubwo mwaba mubaye abami babiri nabangiye gukeza ndabizi ko nubwo nsanzwe uri mu kazi pe sibyo ariko urabizereka muri iki gihe turi bantu hari inyungu sibyo ya ndabyumva ariko sinibaza ko kampani igiye kuvuka uyu munsi yikishakisha yaba irusha hari kirusha kampani nk'iyi yubatse zimwe abakozi bari hasi niho dushaka kugira ariko umva nkawe nk'umuntu w'imena tuzi kandi ushoboye woweho byihore ibyo biturekere n'ibyacu urumva hagira ngo kese nkungu ayo baguhemba ahangaha twebwe twemeye kuyakuba kabiri kuko urumva utatwemera kwaza kudufasha iyo ndakaba utabyemeye na gatatu rwose nta kibazo ariko ukadufasha ariko mw'iki gihe no ku bantu hari inyungu basuraguma ahangaha tuvuge niba baguhemba ndaseka sinkwa ko nyavuga n'abagwemba nyibombe 600 tugukubiye kabiri ndunda bishaka na gatatu tubwire ukurumva amafaranga atari menshi ariko dufasha ubundi twapfaga ubusa twapfaga nyine ibintu birangaho uruko by'ubukene dukishakisha ubundi tukikurwanyura bizi nyine byinshi byanyuzemo ariko ngubu rwose byararangiye ukayakuba kangahe kabiri cyane ukina bitekereza na gatatu nta kibazo ni ukuri pe urabizi uretse ibintu byabayeho nyuma tugasera kuko bizi hari ikibazo cyanjye kandi ibyo mvuze rwose ndabisohoza pe bitekerezeho neza umva na transport iki communication ibyo byose twebwe ukuntu bipanze n'umukozi turabimwishyurira communication nitwe tuyitanga kurya ibintu byose ayo ngayo mbese nayawe y'umushahara gusa ibindi byose bitarimo no kuri dufashe ufite gahunda gutangira ryari erike ibintu byose umudira kurangira no kubitunganya ure gusa nka nyuma y'icyumweru kimwe ibintu birabirangiye neza ubundi icyari gisigaye yari wowe ubwo nawe twemera umwe ko nta kibazo kwambi twaza dutangira urakoze cyane kuba ubyemeje umva ndagiye mu gusezeranya ko umva bizagenda neza cyane kandi reka ko ibintu byagiye binyura mu nyine tugasera ko bizi ko ndimbe twatubanye neza rero ubwo kubyemeye ubwo reka ibindi tuzabivugana waje sibyo nta kibazo madame yes Sabye imbabazi mbikuye ku mutima rwose nakoze amakosa gusabye imbabazi mbabarira Sekibi we waramemukiye